ndabaramukije mu izina rya Yesu ni Mukankosi Jeanne mugiye kongera kuganira tuganira ku buhamya bugendanye n'uko umutwari yakiraga kiza. Reka rero mbere yuko twinjira mu buhamya habeho kubanza kwiragiza Imana. Mana Data wa twese, turagushimiye cyane ko duhaye umwanya. Uyu mwanya ni umwanya w'igiciro, mbese kuko tuwongerewe kugira ngo tubashe kongera guhamya iby'imbaraga zawe. Reka rero tukwinginge, ubanze utweze, udutunganye, kandi unyemerere ubwami bw'Imana bwurukire kubana natwe, udufashe, mbese ugire urugendo n'ibyawe kubisobanura, nta muhanga bigire cy'Umwuka Wera. Niyo mpamvu tukwinginze ngo Umwuka Wera dufashe, dutangira kugeza dushoje, abane natwe kandi ubu buhamya azabuherekeza mu mitima yose izabwumva, hazabashe kuboneka impinduka, mbese abantu bazongere bumve ko hariho gukomera kwawe. Urakoze Mana, turagushimiye cyane kumvishe gusenga kwacu mu izina rya Yesu. Amen. Twagira ngo dutangire dusoma ijambo ry'Imana. Turarisoma mu gitabo cya Yobu igice cya 28 n'umurongo waho wa 28. Reka dusome. Haravuga ngo maze ibwira umuntu iti, dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijoka. Imana idufashe. N'aya magambo yonyine tugiye kwifashisha tuganira, nkaza kwinjira mu buhamya ariko tubanje kuyacamo mu ncamakeye. Aha ngaha ngo maze ibwira umuntu iti, ni Imana ubwayo yabwiraga umuntu cyangwa simusobanurira ko kuyubaha ari bwo bwenge nyakuri. Ubundi twebwe dukunda gutekereza ko ubwenge nyakuri ari ubwo twiga mu mashuri, kandi koko ntabwo ni ubwenge, ndetse bukenewe, ndetse bibaye byiza ni uko umuntu yamenya kubaha Imana yaranize n'ayo mashuri, kuko byombi biruzuzanya. Ariko hari igihe udashobora kugira amahirwe yo kwiga n'aya mashuri yo mu isi, ukiga kubaha Uwiteka byonyine. Uramutse wize kubaha Uwiteka, ndakubwiza ukuri ko iyo wubashye Imana bishaka kuzambura bikagushyira hejuru kubwo kubaha Imana. Ariko nagiye nitegereza, ntabwo nshaka gufobya amashuri yo mu isi, kuko nagiye ndakunda, ndetse ngashyigikira n'abana ko biga n'abandi bose, mba numva kwiga ari byiza. Ariko ndagiye mbona hari abantu biga yarangiza kwiga ari umuntu ubona ko ari umuhanga w'umunyabwenge, wajya kubona ukabona agiye kunywa inzoga ntabashe kwikontorora, akabasha kuba yanywa agasinda, mbese ukabona arimo guta ibitabapfu, kandi ari umuntu wize. Wajya kubona ukabona uyu muntu wize aya mashuri yo mu isi tuvuga, yagiye ariga abadogiteri, bakaba abizi neza kunywa itabi byonona ibihaha, ariko wazajya kureba ugasanga nawe ararinywa, kubera ko ubwo bwenge yize hari aho butamugeza. Ugasanga umuntu yarize by'ukuri yiga kontabilita y'imarayo, bamuha gucunga umutungo wa leta cyangwa se wa kampani runaka, yageramo kubera ko ateze kubaha Uwiteka wa mutungo akajya agenda wunyereza, kandi abizi neza ko ari buzawubazwa. Niyo mpamvu kwiga amashuri yo mu isi yo bivanze no kubaha Uwiteka, bivamo inyungu nyinshi, bigira umusaruro mwinshi. Ariyo mpamvu nakwifuriza umuntu w'umunyabwenge uri kumyumva muri aka kanya ko yabyongeraho kubaha Uwiteka, kuko aribwo abagize ubwenge bwuzuye, aribwo abagize ubwenge nyakuri. Urugero naguha kugira ngo ubashe kubishyikira neza, uramutse ufashe inzu ukayubaka neza, ukayisigamo irangi ry'umweru, ugacana mitara, ukongera ugafata inzu ukayubaka ariko ukakora wenda nka rukarakara gusa, ukarangiza rwose ukayifata nawe ugatereka mitara, imicyo izaboneka muri ayo mazu yombi
nubwo urumuri washyize mu rungano ntabwo izaba ingana kubera ko hahandi ubateretse mitara ari mu nzira irangi ry'umweru ryarangiriza rusho gukurura mbese ku buryo urumuri ruba rwinshi ariko hahandi kubera ko ari mu byondo nta kindi nyine uterekamo ugasanga rwa rumuri rwabaye ruke bitewe n'uko hameze uko niko akenshi bimera iyo umuntu akijijwe yarize bimera nko gutereka itara muri iyo nzu irimirange ryera noneho wa wundi wakijijwe akuwagira umutima wo kubaha Imana atarabashe kwiga amashuri yo mwisi nawe akenshi ubona harimo ako kantu kagendanye n'uko wa mucyo utabaye mwinshi cyane bitewe n'uko atize ariko kuko Imana idakora nk'abantu kuko Imana itareba nk'abantu iyo umutima wayo wakwishimiye hamwe n'ukuntu wayubashye ntago byabuze Imana ko kuzamura ntago byabuze Imana kugushyira hejuru urugero igihe kimwe Sawuli yigeze yasuzugura Imana noneho Imana igambira kumukura ku ngoma Imana ngo iritegereza ireba mu bantu b'icyo gihe hari umugabo bitaga Yesayi afite abana b'abahungu Imana ihagurutsa Samweli iramubwira ngo ujye ngire kwa Yesayi ngo nyimekere umwami uzasimbura Sawuli kuko yasuzuguye Samweli arihuta yumvira Imana ajya kwa Yesayi agezeyo akubise amaso umusore bitaga Eliyabu imfura ya Yesayi ngo abona n'umusore mwiza ufite imisaya myiza irambuye agiye kumusukaho amavuta Imana iramubwira ngo yamureke kuko namugaye n'abandi bose bagenda baza buri wese acaho Imana igahakana so undacaho Imana igahakana nyuma baje gutumiza Dawidi yari umwana muto uri mu ntama iyo ngiyo Dawidi araza iyo ngiyo mu ishyamba yabaga ntabwo bibiri itwereka ko hari ahantu yibetaga akajya mu ishuri we yize kubaha Imana gusa arangije agihinguka mu marembo Imana ibwira Samweli ngo rero fata imperezo ugende usuka amavuta kuri uriya muhungu uriya ndiwe nashimye kuko ari ufite umutima umeze nk'uko nshaka irangije iramusona uti ngiye uwiteka ntabwo ndeba nkamwe abantu mwebwe mureba inyuma ariko ngiyewe ndeba n'imbere Imana byumvikana ko iyo ikontrola hose ireba imbere ikareba n'inyuma niyo mpamvu navuga ngo kubaha uwiteka bijya bishyira ubwoko hejuru bikazamura umuntu Dawidi yabaye umwami bitavuye ku mashuri bitavuye ku kindi cyo kuko yize kubaha Imana gusa ariyo mpamvu ijambo ry'Imana tuba kubaha uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijoka Imana ari yabyitegereza ibona niwe ntitibonye bitewe n'uwo mutima yagize wo kwiga kuyubaha niyo mpamvu rumbabwira ngo kwiga amashuri yo mu isi ni byiza ariko no kwiga kubaha Imana ni byiza wagira amahirwe byombi ukabisikira ukabyuzuzanya biba ari ingenzi wenda ntatinze ku ngero za Bibiliya nagarura gato nange urugero rw'ibyanjye nababwiye ko navuye iwacu nza muri Kigali ntorotse kuko nari ndi mu kurwanya intambara yo kurwanya icyaha ubwo nari ngeze ino nabonye akazi ko gukora mu bahinda igihe gito ariko none Imana impa akazi muri kampani bitaga Yidorobati aho hantu mpageze Imana aranzamishya hejuru banjyanye kuri chef wa chantier antoza igihe gito arangije baramwimura abari nge busigara nyoboye eshantiye by'ukuri ntabwo nari narigeze niga kubaka ntabwo nari nzi kubava ngo mucanga na sima ntabwo nari nzi ikintu na kimwe kigendanye no kubaka ariko kwa kundi nari nagize umutima wo kubaha Imana Imana aranzamwishyira hejuru bangize chef teni wa eshantiye irimo abantu amagana bampa imodoka y'akazi n'umushoferi wo kuntwara bamicumbi muri hoteli birangije abakozi nakoreshaga najyaga numva kera ababyeyi banjye bambwira ngo ibwami ngo abantu bajyaga gutarama ibwami nanjye nagiraga abantu baza kuntaramira mu mugoroba akazi karangiye bakaza bafite imiduri
abafite ningiri bagatarama mbese buri wese agakora muziki ukwayizi ababyinisha igihimba cyo hejuru ababyinisha icyo hasi mbese nkanezerwa nkabireba naza kumva nandi nkabwe mugendere mujye kuryama nange nduhuke byukuri mu gitondo najyaga kweguka ngasanga babandi bakora muri hoteli yicaye imbere y'umuryango ngakingura urugi ngasanga afite amashuka afite eswimbi ibyo naraye rimwe abikuraho ahindura anshyiraho ibindi ntago byabaye ibyo gusa ahubwo nahise mba na comptable babakozi bose ninge wakoraga mariste yabo narangiza maze gukora tutari amafaranga bagomba guhembwa nkajya kuyafata n'ubundi nkaza akaba ari njye ubahembe urumva aho ngaho Imana yari yanzamuye gutyo ese nabako nabikeshaga amashuri nize nabikeshaga kubaha Imana rero navuga ngo nimureke twubaha Imana impamvu nashatse ko tuvuga kuri aya magambo umutware wanjye ninjira mu buhamya ndagira ngo mbabwire ko yakunze kuvuga cyane ndetse abimbwira kenshi ko abantu bakizwa ari injiji ari abantu b'injiji abantu batize abantu badasobanukiwe mbese iryo jambo agakunda kurimbwira risubiramo rero byaje kuba ngombwa ko Imana imurebe iramwitegereza reba ibona ko arimo kwishima ubwenge yize irareba ibona ko uko kungwa nabi biriya bintu byose nababwiye by'intambara hari hejuru yo kuvuga ngo amvane muri izo njiji ibiki n'ibiki ariko Imana kuko ari umukozi w'umuhanga navuga ngo nababwiye ubuhamya bw'ukuntu biriya byo gukizwa kwe byaje nyuma y'amezi ane narabyaye twaragiranye ikibazo gikomeye ku buryo ubona ko rwose ndi mu rugo ariko ntarurimo ari ugupfa kuhaba ahari ushaka kumbaza utari ko niba umugabo yari yakweretse ko yakuzinutswe akaba yari rwose yanakwirukanye ukanga kuhava ukabyibaza ukagira ngo nuko nari nabuze ubwenge ntabwo nari nabuze ubwenge ahubwo nababwira ngo ikintu cyatumye nshikama muri ruriya rugo data na mama bari bakiriho nashobora kuba nabasanga ahubwo ni ukwanga iki gisirikare turimo igisirikare cya Kristo ni igisirikare kimeze nk'icya leta z'isi muribuka ko izi ngabo z'igihugu ngo hari agaterimi bakunda gukoresha ko guhana ubutwari cyangwa se kuraje iyo urugamba wabaga rukaze babona rwashyushye bagendaga babwirana ngo songa mbere mpaka Nyamicasi ubwo ni ukwanga ngo ni ukujya mbere mpaka bageze i Nyamirambo iki gisirikare cya Kristo nacyo ni songa mbere mpaka mbinguni buriya iyo nza kwibeshya nkaho kane nari kuba mbaye ingabo yatsinzwe kandi by'ukuri ingabo iyo icitse izindi bakaza kumufata ikintu akorerwa bamukanira umukwiriye kuko iyo agiye akagera mu banzi babo aragenda akamena amabanga cyangwa se akagira ibindi yonone rero no kwango mufata igisirikare cy'isi mu kigereranye n'igisirikare turi mu cya Kristo niba turaba Kristo ari mu rugendo rujya mu ijuru tugomba mbese gukoresha ku gaterime k'ingabo z'igihugu zacu bakoreshaga ngo songa mbere mpaka Nyamicosi natwe tukaba ngo songa mbere mpaka mbingoni niyo mpamvu burya nakomeje kwiyumanganya nkaguma mu rugo ariko Imana yacu ni nziza Imana yacu ni umutabazi ubwo umutware yumvaga ari kwishima imbaraga z'umubiri yari azifite imbaraga z'amafaranga nazo byagendaga biza bitewe n'akazi yari afite n'imbaraga z'ubwenge yize ibyo byose abishyiraga hamwe akumva mbese ariyumva hari icyo ari cyo ndetse ikigeretse kuri ibyo yari azi kureba ijisho ribi ku buryo hari abarokore bansuraga iyo yinjiraga mu nzu we yarabarebaga nta no kubasohoza yabacishamo ijisho
bagahita bambwira ngo yewe ngo turagiye turagusengera tugusabira umugisha tugeze mu rugo nta kongera gutinya kuba wafungira ijisho ngo urasenda yarakurebaga icyo gukora ukakimenya byukuri ntabwo yarazi ko hejuru y'imbaraga izo zose arimo kubona hari izindi mbaraga ariko nagira ngo mbahamirize ko hejuru y'imbaraga z'ibyo tubona dushobora kwishima byo mwisi hari imbaraga z'Imana kandi izo mbaraga ziratangaje ni imbaraga zitagira uwo zitinya zitareba ngo uyu nguyu afite icyubahiro runaka izo mbaraga ntabwo zishobora kukureba ngo zibare ngo uyu muntu afite amashuri menshi oya hejuru y'imbaraga tubona zo mwisi hari imbaraga z'Imana kandi hejuru y'abagabo tubona abagabo bamajeya hari undi mugabo uwo mugabo ni Imana ariyo mpamvu navuga ngo ubishoboye uko waba uri kose ujye ugira umutima wo kubaha Imana umutware wanjye ijoro rimwe yararyamye nk'uko bisanzwe yaranguye nabi narumiwe ntaza amaherezo y'ikibazo ndi mukundo kizarangira urumva hari haciye amezane mpangayitse mbabaye narananutse ku buryo ntari nkibasha kuba nakwambara ijipo ntago nari nkibasha kuba nakwambara igitenge kuko nta no kukizirikira nari ngifite nambaraga ikanzu nkamera nk'uyimanitse kuri porotemanto nkagenda kidigadiga ku buryo umuntu wese umbonye bakabanga kariya kagore kabaye iki uwo nciyeho wese niyo terime yakoreshaga kariya kagore kabaye iki urumva kunanuka kugeza ubwo ndashobora kwambara ijipo utakwambara igitenge mbese namwe nimubyumve ikanzu rero nayishyiramo rukagenda rudigadiga rwizunguza kugira uburyo wagira ngo iri kuri protemante ariko ijoro rimwe Imana irandebira nyitegereza ndavuga iti mwana wanjye warihanganye warwanye intambara nziza nanjye reka nze nkurengere isanga umugabo mu buriri umugabo ikintu yamukoreye we yari ibizi kwazi kureba igitsure inagije nayo imureba ijisho ry'igitsuri ritandukanye na bya bindi yibeshyaga giye kubona ngo ijisho riri kumureba ukuntu arazamura amashuka ariyorosa ngo aryihishe asanga mu mashuka naho ririmo arerekera ivure ngo rya jisho aho yarirebaga arihunge arebye ivure asanga ririyo ahinduke mbese icyerekezo arakibura ijisho ry'Imana rimureba nabi kugeza ubwo yarayatitira aratitira ngo buke mu gitondo nagiye kumva numva arambwiye ngo uhere uyu munsi inzoga naziretse ndamubwira ngo se waba yuziretse kubera Yesu ntuzireke kubera indwara arambwira ngo Yesu abifitemo uruhare noneho niba bifitemo uruhare funga radio dusenge radio najyaga ntangira gusenga akayifungura akamariramo volume ari radio nini cyane yavuga ukumva n'amabati arimo arajegera nagiye kubona bwana arayifunze ndabwiye nti ngaho reka dusenge ubwo twese twobe ku mutwe ngo tugiye gusenga ndabwiye nti banze ntegereza ko hari ijambo na rimwe yavuga ndaheba ndangije mfunguye amaso nsanga arimo aratitira ku buryo namurebye mbuma nshatse guseka ndavuga nti umuntu wajyaga ntitiza se nawe yabona icyamutitiza aratitira birenze umuntu warwaye malariya nuko ndangije cyakora ndatangira ndasenga ndangije gusenga nawe yavuze amagambo nk'abiri arangije umuntu ahita mbese arekera arambwira ati cyakora nimugoroba ninjye none uri bubanze gusenga mbisaba ni byiza yaragiye ajya mu kazi ariko njye nsigara ntekereza ngo aya nama yari ya shitani ryo kugira ngo aze kunyica neza kubera ko inshuro nyinshi nararaga nshikagurika nikanga ariko noneho ndavuga intu baragira ngo nze kuryama ntuze nsinzire aze kunyicira mu buriri nibwo nakoze ikintu cyo gutoratora utuntu twose dushaka twakwica umuntu ndatoragura imipanga inyundo amaturno visi ibyuma byo kumeza ibyo bahatisha ibintu byose ndabibika
shyira mu cyuma ndakinga nimugoro baraza rero hageze koko yarasenze ariko ku mutima nkumva ntibiri kumfata aho nkavuga nti mayeri ya shitani ndayazi kugira ngo aze kungubanya noneho ndagenda mbwira abana nti rero yari muri umuntu wanjye n'umukozi abandi bana bari bakiri bato ndabwiye nti muze kuba amaso kuko ndimo kumva iri joro ishyamba atari ryera abana nabo baraye bari maso bumva nanjye mu buriri umugabo yahindukira nashigukiraga mu kirenga cyane itara nareba nkabona ni kwa kundi umuntu ahindukira kandi anasinziriye gato karakomaga ngashigukira mu kire ku buryo naraye ntasinziriye mfite ubwako ashaka ari bunyice bigeje saa 11 mu rukerera nibwo yashatse kujya mu bwiherero ndavuga umutware aragenda ajyayo murumuna wanjye nayo kwera kwa kundi yariraye yumvise urugi rwo mu cyumba ruvuze nawe yahise anyaruka nsanga mu buriri arambwira ati yewe ati shima Imana burya umutware wawe yakijijwe ati naraye ngize inzozi mbona umuntu wafuze umwenda wanitse weze neza ati ijwi rirambwira ngo Alphonse yejejwe nk'ukuri ya mwenda bafuze weze ubwo rero byabaye ngombwa ko mpita mbyuka kuko nari maze kumva ubuhamya bw'Imana ko yakijwe koko ntabwo nabaye nkibashije kuryama narabyutse njya hanze ndaserebura ndishima birandenga ndavuga ese koko Mana naba nduhutse intambara nagize umunezero urandenga ndazungura urugo ngeze aho njya kwa babakobwa umwe bamperekezaga njya kubyara njya kwabwira inkuru nziza ndabwiye umugabo wanjye yakijijwe nabo ntabwo bahise babyakira mbese byari ibintu ubona bidasanzwe ariko by'ukuri koko yari yakijijwe kuko kuva icyo gihe umutware najyaga amubwira ngo tujyane gusenga nabimubwira kandi bankabona aransuzuguye urumva n'ubundi ntitwavugaga rumwe ariko igihe kimwe aravuga ati reka nze mpereke turajya tugeze yaricara barigisha nkumva barimo kumuvuga kuva ku rwara rwo kugeza ku musatsi bahagurukije abatsinzwe mbona ntahagurutse nyuma turimo dutanda ubwiye ntariko buriya kutahagurutse ntago watsinzwe aramwe nkutsengwa se naboranaga nande ubwo mbona nyine ibyo ntibyigeze bimufata ndaje narabanje kubwira abapasiteri bacu harimo rwose abari barimo bize ndabwiye umutware wanjye avuga ko abantu bakizwa ari injiji none ni munyemerere muze noneho mugende mumubwirize muvuga n'igifaransa kuko nicyo cyo gihe bari barizemo baraza ari babiri baramuganiriza igifaransa barakivuga uko bashoboye baramwibwira n'amashuri bize ariko nagiye kumva bamaze kugenda numva arambwira ngo ariko se ngo biriya bigabo ngo byahumva umvaga mu biki byumvikana ko ibyo nabyo bitari byamufashe ariko umwami Yesu yaramwifatiye muri ubwo buryo aciye muri izo nzira ze umugabo ahita ahinduka kandi ahinduka ahindutse rwose nari narakijijwe arambwira ati ntuzigere n'umunsi warimo uhindura idini ndamwumvira ndatuza ariko yamaze gukizwa abari wumbwira ati tugende kwigira umubatizo turagenda tujya kwigira umubatizo twabatirijwe umunsi umwe twabatijwe ariko itariki 8 z'ukwezi kwa 9 muri 1992 umutware wanjye ababaye umurokore amaze gukizwa inkuru zahise zihuta zikubita iwacu mama ngo abyumve yahise afataga koni arasa ati se intare yahinduka umuntu mukecuru aza kwirebera ahageze aramureba areba uko yabaye umwana mwiza avuga neza aravuga ati nanjye agakiza ndakakiriye nimumbwira uko bagafata mukecuru yavuye ahakijijwe musaza wanjye bari kumwe icyo gihe cyagiye yabakorogaga turaje rwa ntambi bango basubiraneyo musaza wanjye nabo iyo nkura yumvise nawe yaje kureba ahageze asanga inkuru n'impamo aravuga ati oya rwose niba intare yakijijwe gahinduka umuntu nanjye agakiza ndagafasha
agakiza karagenda karakongeza umuryango wose mukuru wanjye abo tuvukana famiye yacu yose ihinduka barakora bise murumva kuba narihanganye karwana intambara nziza bitaravuyemo umusaruro kandi umusaruro mwiza navuga ngo ahari nahagarikira ha kuva umutware wanjye akijijwe twabanye neza tubana amahoro mbese urugo rwacu rutangira bushya ku buryo urukundo twagiranye nyuma yo gukizwa rwahise rurenga urwo twagiranye muri cya gihe cya fiancaye ngo rero uko Imana yahinduye amateka ubuzima barahinduka murakoze cyane Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen nkundira Uwiteka kuko yumvise ijwi ryanjye no kwinginga kwanjye kuko yantegeye ugutwi nicyo gituma nzajya mwambaza nkiriho ingoyi z'urupfu zantaye hagati uburibwe bw'ikuzimu bwaramfashe ngira ibyago n'umubabaro maze nambaza izina ry'Uwiteka nti Uwiteka ndakwinginze kiza ubugingo bwanjye Uwiteka ni umunyembabazi kandi ni umukiranutsi ni koko Imana yacu igira ibambe Uwiteka arinda abaswa nacishwe bugufi arangiza umutima wanjye subira mu buruhukiro bwawe ngo kuko Uwiteka yakugiriye neza ngo kuko yakije ubugingo bwanjye urupfu amaso yanjye ukayakiza amarira n'ibirenge byanjye ukabikiza kugwa ibyiza Uwiteka angiriye byose ndabimwitura iki